Ida Vanessa Ukungu Irembo Yuchi and Itera Bede. EDPRS. Imbonezabukungu ikiganiro cya Ministeri y'Imari n'Igenamigambi. Nkuko rero mubizi muri iki kiganiro tugiye kubatangirira kugira ngo huko tubagezeho ibijyanye na gahunda za leta cyane cyane ibijyanye na politiki ya EDPRS. Nkuko rero mubizi leta y'u Rwanda ikomeje gukora ibishoboka kugira ngo imibereho y'abaturage irusheho kuba myiza, kubera rero iyo mpamvu politiki ya guverinoma y'u Rwanda yubakiye ku igenamigambi rikubiyemo ingamba z'igihe kirekire, iz'igihe giciriritse ndetse n'iz'igihe gito. Ibi rero bigaragarira mu ngamba z'icyerekezo 2020 zigamije guhindura u Rwanda igihugu gifite ubukungu buciriritse twita middle income countries, aho umuturage agira umusaruro umuhesha ubasha n'ubushobozi bwo kwikemurira ibibazo bijyanye n'imibereho ye. Izo ngamba rero zikubiyemo intego za EDPRS, izinyagihumbi twita MDGs, ndetse nizo nyine mu cyerekezo 2020. Izi ngamba rero kugira ngo zigerweho hagomba ibikorwa byinshi biteganywa mu igenamigambi ry'iterambere. Ese ubundi igenamigambi n'ubukungu bihurira kuki? Ibi rero nibyo nyakubahwa James Musoni, Ministre w'Imari n'Igenamigambi, atugezaho. Nibyo, ubukungu bufite icyo bufana n'igenamigambi, kuko igenamigambi rigira uruhare runini mu uko ubukungu butera imbere. Igihugu cyacu nyuma yaho tugiriye ibibazo by'ubuyobozi bwahozeho bigazana genocide, habaye ibikorwa bitandukanye byo kusubiza Abanyarwanda mu byabo, kubaha umutekano, kugira ubumwe n'ubwiyunge, kushyiraho amategeko no kuvugurura ayandi, byose bitanga umusingi wo kugira ngo habeho iterambere rirambye. Mu mwaka w'2000 rero nibwo hakozwe Vision 2020, icyerekezo 2020 kitanga umurongo wo kugenderaho mu igenamigambi. Habayeho rero ibyiciro bitandukanye, haba icyiciro cya mbere cyabaye cyo kugira igenamigambi y'imyaka 5, gahunda zo kurwanya ubukene, birakorwa birangira mu mwaka w'2005. Hari hakozwe ibintu byinshi byubakana none umusingi ari mu iterambere, ari mu kubaka demokarasi, mu kubaka inzego zitandukanye, ari za leta, ari z'abikorera. Nyuma yabwo rero haje kubaho isesengura ry'uko ubukungu buteye n'ibyashingirwaho kugira ngo none twongere dukore indi gahunda y'imyaka 5, akaba ari bwo ari byo byashingiweho gukora gahunda y'imyaka 5 yitwa EDPRS, yangwa imbaturo, gahunda y'imbaturabukungu. Ikigaragara kindi ni uko iyi gahunda ikubiyemo ingamba zinyuranye zifite ibikorwa bya politiki ya EDPRS bizashobora gukorerwa mu nzego z'imirimo zitandukanye. Zimwe muri zo rero, izo nizo nyakubahwa Ministre w'Imari kandi yongera kutugezaho. Ibyo ubukungu bwacu rero bushingiyeho cyane, nk'uko nabivuze, ari mu rwego rw'ubuhinzi n'ubworozi. Ingamba zirahari zo guteza imbere umusaruro, kuwongera agaciro, ari mu rwego rwa za serivisi, ari mu rwego rwego rw'imari kuntu rurimo rutera imbere, rurimo kuvugururwa, ari mu bijyanye n'ubukerarugendo, ari mu bijyanye n'ubucuruzi by'igihugu cyacu. Muzigo hari isoko mpuzamahanga rigiye kujya rya bita Free Economic Zone, rifasha ubucuruzi, rifasha inganda, hari no naruzo kugira ngo zigire ibintu zikorera mu gihugu cyacu. Hari mu rwego rwo kubaka construction industry, murabona ukuntu hirya no hino bikenewe, hari inganda zigomba gutangira hano zizubaka zikora ibikoresho bikenerwa mu kubaka. Ariko leta nayo kugira ngo ifashe iryo terambere, hari imishinga minini ifite ibikorwa remezo, hari nk'ibi bya gari ya moshi dushaka kwizava Dar es Salaam ikagera ha, ikorohereza ibintu byoherezwa mu mahanga, ari gukora ikindi kibuga cy'indege
kinini gifite ubushobozi bwo kwakira indege nini kandi nyinshi kubera iterambere ry'igihugu cyacu, ari kongera amashanyarazi. Muzi ko ari imishinga minini mu myaka 2-3 tuba dufite amashanyarazi mu by'ukuri ahagije kandi ahendutse. Hari imishinga ijyanye no gufasha imihanda, gufasha hirya no hino aho ikenewe, imwe igasanwa indi mishyigahangwa nk'uriya unyura ku ruhande rw'Ikivu uhuza Uburengerazuba, n'indi myinshi irimo ivugururwa isanwa. Hari ibijyanye n'amahoteli menshi agomba kubakwa muri iyi minsi kubera abantu benshi baza gukoresha gukorera amanama hano mu Rwanda n'abakerarugendo. Hari na gahunda zihariye zijya mu cyaro za gira inka zifasha abaturage muri za gira inka. Hari izo mu budehe, hari izo gufasha abaturage kongera kubafasha gutura mu midugudu bakagira ibindi bikorwa ku butaka bibabyarira inyungu. Ibyo byose turifuza ko byakomeza gukorwa neza kugira ngo igihugu cyacu kirusheho gutera imbere, kandi twizera ko izi ntego twihaye tuzazigeraho. Nk'uko rumaze kuyumvira ministre amaze kutubwira, twegereye n'umuyobozi w'igenamigambi kugira ngo nawe agire icyo avuga, ariko cyane cyane bijyanye n'amavu n'amavuko ya EDPRS. Ibi rero nibyo Andre Habimana, umuyobozi w'igenamigambi muri Minecofine, atugezaho muri aya magambo. EDPRS rero ikomoka kuri cyerekezo cya 2020 Vision 2020 y'u Rwanda, ariyo cyerekezo cy'igihe kirekire. Icyo cyerekezo gisaba ingamba zo kugishyira mu bikorwa mu gihe kigufi cyangwa se giciriritse. Muziko EDPRS ari gahunda ya kabiri igamije iterambere ry'ubukungu no kurwanya ubukene. Iya mbere yitwaga PRSP yararangiye, iya kabiri nanone ikaba yaratangiye mu mwaka wa 2008. Navuga rero muri make ko ari Vision 2020 yacu, icyerekezo 2020 gishyirwa mu bikorwa. Ingamba zo kwishyira mu bikorwa ni iyihe? EDPRS rero yubakiye ku nkingi eshatu z'ingenzi, arizo guteza imbere ubukungu butajegajega bwubakiye kongera umusaruro, ubucuruzi n'amahanga, no gufasha Abanyarwanda kongera no kwihangira imirimo. Iyo ni inkingi ya mbere. Iya kabiri ni kwihutisha kugera ku ntego y'icyerekezo 2020 duhereye ku murenge. Iya gatatu ni gushimangira imiyoborere myiza. Iyo niyo EDPRS. Ikindi kandi, iyi gahunda ya EDPRS ikubiyemo inkingi eshatu z'ingenzi, arizo ubukungu, umurenge w'icyitegererezo n'imiyoborere myiza. Bimwe no mu bikorwa by'ingenzi binyuranye bizitabwaho na leta, nibyo nyakubahwa ministre w'imari n'igenamigambi atuganirira. Iyi gahunda ikaba yarembejwe na guverinoma. Tukaba rero ubu dufite gahunda y'imyaka 5 y'iterambere ry'igihugu cyacu. Ikaba ifite ibintu by'ingenzi yibandaho, ari gahunda z'iterambere zifasha kuzamura umusaruro, zifasha kuzamura ibyoherezwa mu mahanga, gutanga akazi ku Banyarwanda benshi, zirwanya ubukene ku buryo bugaragara. Hakabamo ikindi gikorwa cy'ingenzi noneho kifasha abatishoboye kugira ngo bafashwe kuvanwa mu bukene bazahajwe n'ibibazo bitandukanye, bashakishweho bari bafashwe ari mu rwego rwo kubaha imyuga, ari mu rwego rwo kubaha ibibafasha kuzamuka. Muzi gahunda yatangiye yitwa Vision 2020 Umurenge, aho hari imirenge 30 mu gihugu yatangiriweho ishakisha abo bantu batishoboye kugira ngo iyo mirenge iterwe inkunga, izamuke abantu bajye mu bukire, kandi bikazakorwa mu gihugu hose. Ibyo ni bimwe mu biteganyijwe muri iyi gahunda y'imyaka 5. N'ikindi rero igihugu cyacu gifiteho ishema ryo cyagezeho bijyanye n'imiyoborere myiza. Tukaba dufite ibintu byinshi tumaze kugeraho mu miyoborere myiza twifuza ko tuzubakiraho kugira ngo bidufashe mu iterambere ry'igihugu cyacu. Umusingi w'iterambere ushingire ku miyoborere myiza. Tumaze kuganira na nyakubahwa ministre w'imari n'igenamigambi, twegereye na nyakubahwa
umunyamabanga uhoraho muri Minisiteri y'Imari n'Igenamigambi bwana John Rwangombwa kugira ngo nawe atuganire ku bijyanye n'isirangwa ry'ingengo y'imari. EDPRS ni ingamba zidufasha kurwanya ubukene no guteza imbere ubukungu bw'igihugu cyacu mu buryo burambye. Bikaba rero kugira ngo izo ngamba zishobore gushyirwa mu bikorwa n'uko zimanuka zikagera ku by'ingengo y'imari yacu isaranganywa. Nk'uko mubizi wa mugani, iyi ni ubundi ni ingamba zishingiye ku ngamba dufite z'igihe kirekire. Ibyo wenda mwarabisobanuye namwaganiriye mbere, hari ingamba z'icyerekezo cya 2020, hakaba ingamba z'ikinyagihumbi arizo MDGs, noneho tukagira n'izi ngamba z'imyaka 5 arizo za EDPRS zigaragaza aho tugomba kugana mu gushyira mu bikorwa gahunda zacu zo guteza imbere igihugu cyacu no kurwanya ubukene. Izo ngamba rero nazo ziragenda zikamanuka zikajya mu ngamba z'imyaka 3 izo twita Medium Term Expenditure Framework cyangwa MTF, ubwo sinzi ukuntu abivuga mu Kinyarwanda, ariko birumvikana ko ari ingamba z'imyaka 3 iza 2020 n'ingamba z'imyaka 2020 iza MDGs nazo ni ingamba zari z'igihe cy'imyaka 15. Ubu izi ni ingamba EDPRS ni ingamba z'imyaka 5, turamanuka tukajya kuri MTF ingamba z'imyaka 3. Mbese ni ukugenda duhera ku rwego rwo hejuru tujya tumanuka tugera ku bintu bifatika n'aho dushobora gutangira gushyira mu bikorwa. Iyo MTF rero ikaba ifite umwaka umwe wa mbere akaruvamwo ingengo y'imari y'igihugu nk'uko tuyitanga igaturwa na Parlement, ariko nanone iyo tuyitanga ijyana na ya myaka 3 ko igize, kandi tukaba tugomba kwerekana ukuntu ihuye na EDPRS. Mu magambo make rero yirebye muri EDPRS, ubwo ndakomeza nkojwe ijambo EDPRS numva ari rimaze kumenyekana hose, ari mu Kinyarwanda ari no mu Cyongereza, ariko numva iyo mvuze EDPRS urimo urumva ibyo ari byo. N'ubundi yirebye iya dokima yayo ya EDPRS iragaragaza ukuntu ingengo y'imari za ukuntu amafaranga asaranganyijwe mu bice bitandukanye by'ubukungu bw'igihugu cyacu, icyo twita sectors. Harimo uburezi, harimo ubuvuzi, harimo ibikorwa remezo, harimo n'ibindi muri rusange, administration muri rusange. So n'ubundi rero muri DPRS tuyikora twagaragaje ibipimo twumva buri gice muri ibyo navuze cyagombye guhabwa kugira ngo tuzashobore kugera ku byo twiyemeje, intego twashyizemo muri DPRS. Tukaba rero twarahaye uburemere cyane ibintu by'uburezi, kuko ibyo tuvuga byose harimo kuzamura ubushobozi bw'Abanyarwanda. Urebye icyerekezo cya 2020 tuvuga ko ari igihugu kizaba gishingiye kuri capacity y'abantu bayo. Uburezi ariko nanone ntabwo bavuga uburezi, ntabwo bavuga iterambere utavuze ibikorwa remezo. So uburezi n'ibikorwa remezo urebye nibyo bifata igice kinini mu isaranganywa ry'ingengo y'imari yacu, byombi bikaba biri hafi 19 n'ibice 100 by'ingengo y'imari yose. Ni ukuvuga ngo ari uburezi ni 19 n'ibice 8 ku 100, na infrastructure cyariyo ibikorwa remezo nabyo ni ibice ni 19 n'ibice 7 ku 100 by'ingengo y'imari yose. N'ibindi rero bigenda bigaragara uko bizasaranganywa. Uburezi buragera ku 9 n'ibice 2 ku ngengo y'imari yose, ubuhinzi buragera kuri 7 ku 100 ku ngengo y'imari yose. So ibyo rero ni ukuntu dukoreye EDPRS bitewe n'ingamba twari twihaye, twaje kureba nidushyira amafaranga runaka muri iki gice cya ekonomi yacu n'ibitwumva tuzabonamo. So ni nabyo rero tugerageza, nibyo dukurikiza iyo dukora ingengo y'imari y'igihugu, kugira ngo byumvikane yuko bitari kutworohera guhita bitungana uko nguko muri 2008, kuko icyo ni icyerekezo twihaye muri EDPRS, ntabwo ariko byari bisanzwe bimeze muri bije z'ubushize. Ariko tuvuga yuko mu gihe cy'imyaka 5 izajya kurangira muri rusange ufatiye hamwe byose ibyo bice ariko byagiye bisaranganywa mu ngengo y'imari. So numva uko nguko tubikora, dufite icyo dushingiyeho kizwi, nta kibazo rero dufite cyo kuba tuzabigeraho. Tumaze rero kuganira n'umunyamabanga uhoraho muri Minisiteri y'Imari n'Igenamigambi bwana John Rwangombwa, twegereye n'umuyobozi mukuru w'Igenamigambi bwana Prosper Musafiri,
uza kutuganira ku bijyanye n'ingamba zinyuranye za EDPRS, ariko cyane cyane araza kutuganirira ku bijyanye n'inkingi zigize EDPRS n'ibigomba gukorwa kugira ngo intego za EDPRS zagerweho. Iyo nkingi rero ya mbere ari nayo ikomeye, turabona yuko kugira ngo tuyigereho icyambere na mbere dukwiye gushyiramo imbaraga niki no gushyira imbaraga mu bikorwa byongera ubumenyi mu burezi, cyane cyane gushyira imbaraga mu nyigisho z'imyuga hamwe no mu nyigisho zijyanye na science na technology. Iyo niyo priorité ya mbere mbona dukwiye gushyiraho imbaraga, skills development. Imbaraga ya kabiri kugira ngo tugere kuri iyo nkingi ya mbere, imbaraga ya kabiri tukayishyira cyane cyane mu bikorwa byo gushora imari mu bikorwa remezo, kugira ngo inzitizi abikorera ku giti cyabo uyu munsi bahura nazo zishobore kugabanuka. Ibyo bikorwa remezo cyane cyane ni infrastructure project muri mu byereke energy, kugira ngo energy igere kuri bose kandi idahe itaduhenze. Ibyo bituma abikorera ku giti cyabo boroherezwa kandi bashobora kunguka, bigatuma bashobora gupiganwa ku masoko yo hanze, to be competitive. Icya gatatu mbona kizashyirwamo imbaraga no guteza imbere urwego rw'ubuhinzi, cyane cyane ku buryo dushyiraho ibikorwa bibyaza umusaruro utubutse ukomoka ku bihingwa no ku matungo, no gushyiraho ntuza value addition muri agriculture productivity ikazamuka mu buhinzi, kuko turacyafite mu Rwanda iyo urebye productivity mu buhinzi iracyari hasi cyane ubigereranije na potentialité ifite. So turacyafite rero uburyo dushobora kuzamura productivity y'ubuhinzi mu Rwanda. Icyo nacyo kizatuma tugera kuri iyo nkingi ya mbere yo kuzamura economic growth. Ikindi twiyemeje mbona cyangombwa muri DPRS nuko nukubaka urwego rw'imari ku buryo byorohera abikorera ku giti cyabo kubona inguzanyo yo gushora mu mishinga yabo iba productive, kuko turavuga yuko economic growth mu Rwanda izaboneka iturutse ku bantu bashora imari bikorera ku giti cyabo. It's private sector growth led. Niho tubona rero, kugira ngo rero iyo private sector ishobore kubona ubushobozi birasaba yuko urwego rw'imari rubibafashamo. Ni nacyo gituma zimwe mu ingamba turateganya yuko private credit, ni ukuvuga credit kubikorera ku giti cyabo, izajya izamuka buri mwaka 15%. Mu myaka yashize yazamukaga 10% gusa. So urwego rw'ishoramari rero ni ikintu gikomeye turiho turubaka kugira ngo izafashe private sector kugira ngo ishobore kugira ibyo ngiye. Ikindi tuvuga muri izo ngamba nuko mu rwego rw'inganda guverinoma irateganya guteza imbere inyongera gaciro kubikomoka ku buhinzi n'ubworozi. Icyo ni ikintu gikomeye cyane. Hanyuma mu rwego rwa service murazi ku Rwanda rwiyemeje yuko tuba service hub, no kuvuga transformation ya economy kugira ngo abantu bave muri agriculture subsistence ahubwo bajye muri knowledge based society, birasaba yuko tu developa secteur de service. Iyo naho tuzashyiramo imbaraga ikomeye. Ikindi cya nyuma tubona hakwiye gushyirwamo hazashyirwamo imbaraga ni ikijyanye n'ubwiyongere bukabije bw'abaturage, ikibazo gikomereye u Rwanda cyane. Kugabanya rero umuvuduko
bujyanye n'abaturage biyongera ni ngombwa. Ubu turiho turashyiraho policy ya population policy kugira ngo turebe ukuntu igabanya ry'uwo muvuduko ryajya hasi, kuko twasanze ari ikibazo kibangamira development y'iki gihugu. So iyo ni nariho ndavuga, iyo ni ya nkingi ya mbere ya EDPRS ishingiye cyane cyane mu guteza imbere imizamukire y'ubukungu, umusaruro, tuzamura umusaruro. Iyo ni izo ni za priorite tubona zizatuma tugera kuri uyo musaruro, sustain growth tuyigeraho. Inkingi ya kabiri rero ishingiye ku kubaka umurenge w'icyerekezo 2020. Iyo niyo nkingi ya kabiri. Tukihutisha kugira ngo twihutishe kurwanya ubukene mu Rwanda. Murazi yuko statistique zerekanye yuko hafi 37% ry'abanyarwanda bakiri mu bukene nyakujya, extreme poverty. Ubu rero EDPRS irashyiraho iyi gahunda y'umurenge w'icyerekezo 2020 kugira ngo abo bantu bari mu bukene nyakujya bashobore kubuvamwo, bazamuke bikure abatishoboye bashobore kuzamuka mu ntuza. Hari gahunda rero hafi 3 bagezeho, no kuvuga turateganya yuko tuzava kuri 37% y'abari munsi y'ubukene nyakujya bakagabanuka bakagera kuri 24%. Izo nizo ngamba dufite. Inkingi ya gatatu ya EDPRS ishingiyeho ni gahunda igamije gukomeza kunoza imiyoborere myiza mu nzego zitandukanye, mu nzego zose z'igihugu. Ari ukubungabunga amahoro n'umutekano, ari mu byerekeye justice, ari ugukomeza guteza imbere ubumwe n'ubwiyunge. Ibyo byose ni ibintu u Rwanda ngira ngo ugereranije n'ibindi bihugu ni ibintu tumaze gutera imbere, ariko muri EDPRS turateganya yuko dukomeza kubishyiramo imbaraga tugakomerezaho, ahubwo tukanarushaho guteza imbere. Muri make ndumva ibyo ari byo navuga intego EDPRS yihaye. Hariho za indicative target nazivuze, ni economic growth ya buri mwaka at least ingana n'8%. Icya kabiri no kugabanya abaturage bari mu bukene tukava kuri 57 tukagera kuri 46, n'abanyarwanda bashobore kubaho kugira imibereho myiza, na life expectancy no kuvuga life expectancy no kuvuga abantu imyaka y'abantu kubaho ikava kuri 49 iri ubu ngubu ikazamuka ikagera kuri 55. No kuvuga abantu mu byerekeye by'ubuvuzi biki bigakora neza tugashobora kuzamuka. Muri make ndumva ari cyo nasubiza mu ntego ya za EDPRS. EDPRS rero ni gahunda abanyarwanda twese tugomba kugiramo uruhare kugira ngo koko izi ngamba ziteganyijwe zigerweho. Ibi rero nibyo nyakubahwa ministre asaba kugira ngo abanyarwanda koko bose bashyiremo akabo kugira ngo intego twiyemeje tuzazigereho. Ubutumwa nageza ku banyarwanda nuko abanyarwanda bagomba kumva ko igihugu cyacu kukivana mu rwego rw'ibihugu bikennye tukagigeza ku rwego rw'ibihugu bikize, abanyarwanda bose babifite mu ruhare. Icya mbere dukeneye nuko twese tukumva kubyumva kimwe, ko dukeneye kuva mu bukene tukajya mu bukire. Icya kabiri nuko twese tukwiye kumva inzira yo kunyuramo kugira ngo tubigereho. Ntihagire ubyumva ko ukundi, kuko iyo mwanyuranyije mu myumvire n'ukuntu mugenda ntibishobora kwihuta. So ibizi gahunda zose navugaga rero abanyarwanda bose bazigizemo uruhare mu kuzigena, mu kugena uko zijyaho n'uko zikorwa. Icyo dusigaje ni ukwihuta mu kuzishyira mu bikorwa twese kimwe hamwe kugira ngo tuzigereho vuba kandi tutanyuranya. Nkaba nsaba rero ko buri munyarwanda wese yashyiraho hake agashyiramo imbaraga kugira ngo izi gahunda
twese tuzigire mu ruhare kugira ngo tuzigereho, kuko nta wundi uzabidukorera, nitwe n'amaboko yacu n'imbaraga zacu zizatuma duhindura igihugu cyacu kikava mu bukene kikajya mu bukire, kandi birashoboka. Si cyo narangiza mvuga rero nuko nabwira abanyarwanda ko ibi bivugwa biyemeje kugeraho byarashobotse ahandi, natwe tuzabishobora.